Abumunani beretswe itangazamakuru bari mu byiciro bibiri, aho bamwe bakomandaga ibicuruzwa mu maduka atandukanye bakabigemura mu bandi bacuruzi, abandi bakaza biyitirira inzego z'umutekano bafite amapingu ya nyayo ndetse na pistoli y'igikinisho nka kimwe mu byo bifashishaga mu gukanga aba bacuruzi babashakamo amafaranga ngo kugira ngo badafungwa. Aba beretswe itangazamakuru arimo uyu wari ufite ikarita ya gisirikare ndetse wanagendanaga iyi mbunda y'igipupe mu bwoko bwa pistoli yahakanye ibyo akekwa, ahubwo avuga ko ngo yaje kubyemezwa n'inkoni yakubiswe ndetse watita inkoni ahubwo avuga ko ari imihini. Igitangaje ubwo basorwaga muri polisi bere ku itangazamakuru yaje agenda neza, nyuma yo kugaragaza ko yakubiswe ndetse akanavunika atangira kugenda acumbagira aho yashatse no gukuramo imyenda ngo yerekane inkovu z'uko yakubiswe, ariko ibi ngibi bikamaganirwa kuri.
umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko aba bafashwe ndetse akanatera utwatsi ibivugwa ko yakubiswe kuko ibi ngibi yabyise amatakira ngo ye.
bamwe mu bacuruzi bari baje kureba abayagaragarijwe itangazamakuru nimba koko aribo babibye badutangarije uburyo bagiye basabwa amafaranga ndetse no kubazungurukana muri iyi modoka mureba inyuma yanjye nk'imwe yatwaragwaga na fande ndetse n'uwacirikanwaga amafaranga kugira ngo badafungwa ngo ubundi bakabakangisha kugenda babazengurutse kuri poste za polisi ndetse no ku kigo cyo kwa Kabuga hasanzwe hajyanwa inzererezi.
umuvugizi wa polisi yagarutse ku kijyanye no kuba aba bajura bajyanaga aba bafashe b'abacuruzi bavuga ko baguze ibicuruzwa bya magendu ariko polisi ntiyagire na hamwe babakira. Kugeza kuri ubu abo munani baracyari mu boko ya polisi aho bateganyije gushyikirizwa ubutabera. BTN TV ku cyicaro cya polisi Remera ho mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papa.